mu gice cyahariwe umutumire wa weekend turi kumwe na Noella uraho neza muraho cyane umbizo ute nizineza ndashima imana barakuzi cyane muri sinema by'umwariko impanga series wundi Noella niyo mazina yawe oya nizina ryo mpanga nizina nyine ry'ubuhanzi ubundi witwa ve nitwa Adeline Adeline byukusenge ninde Adeline byukusenge no mama w'abana babiri b'abakobwa gusa nyine nkaba naramenyekanye nk'umukobwa kubera ko ntaho ndakina ndu mama kubera iki wahisemo gukinira umukobwa kandi uri mama ntabwo ari ngiye wabihisemo ahubwo nuko iyo bari ku castinga babona nyine ko ngomba gukina ndu mukobwa wiyumva gute gukinira umukobwa kandi uri mama niyumva neza kubera yuko bituma nyine numva ko byanga bikunda nshobora gukina nshobora kujya muri character y'ubumama ntajya no muri character y'ubukobwa rero biranshimisha ibintu bya sinema byaje uri umukobwa cyangwa se byaje oya byaje ndu mama ubwo imaze mu gihe kingana gite imyaka 5 kuva 2018 byagenze gute kugira ngo nk'umuma wiyumve muri sinema ntago ubundi kubera ko nagiraga Isoni ntago numvaga ko najya kuri kamera nakundaga kuzireba ariko numvaga yuko ntaho nahurira nazo kuvuga ngo ngiye kuri kamera nyine rero ntago ari nge wibonyemo iyo mpano ahubwo nabambonyemo iyo mpano babona yuko nabibasha nande bayikubonyemo gute kandi waragiraga Isoni kandi twarakundaga kamera umugabo wanjye niwe wambonyemo iyo mpano Wari kumukinira se no Oya urumva umuntu mubana mu buzima bwa buri munsi muba muziranye rero hari ukuntu ne wenda nitwaraga iyo nabaga ndi kureba filme cyangwa se nakundaga njere na jori cyane abana nabandi kumwe n'abana banjye wenda nk'abakinira gasene gatoya ko kugira ngo bishime n'iko nabo bamukundaga cyangwa se nkigira Mr Bean mu rugo ahita mbwira ngo ubundi wazagiye gukina filme ko wabibaje rero nibwo gukomeza kubimbwira nibwo navuze ngo kubera iki oya kuki ntabigerageza nkareba niba koko nabibaje cyane ko mbikunda nkunda kubona abantu bari gukina no kuzirebura zireba cyane cyane ndazikunda rero bimaze kugenda gutyo hakurikiyeho iki icyakurikiyeho nuko naje kubiganiriza umuntu hari umumama wakinaga filme ari inshuti y'umubyeyi wanjye banakoranaga hanyuma ndamubwira nti uzi yuko nshaka kubigerageza arambwira ati uzamperekeze hari casting nzajyamo hanyuma turebe naragiye mu gihe bari gukastinga hari umukobwa bari kubura wari uhari bashaka kumukinisha muri iyo character ubona ntago ari kubifitinga neza rero numva kwa kundi nyine impano ubu yifite ari kutabizi ndamwegera ndamubwira ese nyine bigire izi wumve yuko bari bamubwiye ngo asanze umukobwa asanze boyfriend we ari kumwe n'undi mukobwa kandi uwo mukobwa ari inshuti ye magara bagahura yabyitwaramo gute nyine ukabona ntago ari kubikina neza ndamubwira rero ibaze ko ari boyfriend wawe ufite boyfriend ati ndamufite ibaze uwo muhungu mukundana ari we uhuye n'uwo mukobwa nyine ugira umujinya wabyo wumve yuko wahise umukorana none umuntu wari uri gukastinga yahise ambwira ngo wamwereka basi kugira ngo abibone nyine wabyatinze ndamubwira ko ntagerageza ndabikora umuntu wari uri gukastinga ahita ambwira ngo se byakunda ko ari wowe ubikora ugakina uwo muntu urumva iyo uri married hari ukuntu nyine ntago uba wakora ikintu mutabyumvikanyeho n'umutware ariko urumva kubera ko ari we wari warampaye motivation numvaga ko adashobora kubyanga ahubwo ari ukumubwira ngo ese mbikore ko mbonye opportunity ndabimubwira oya ntago hari mu mpanga ni mu yindi filme nyine ariko ntigeze nkina ndabimubwira arambwira why not nyine gaho nyine genda ubikore bya bindi wahora guvuga ya mbitangira gutyo ariko iyo filme ko wagiraga Isoni ubwo bishoboye gute kugira ngo
unikangate n'uruko nyine ni kwa kunduwa wiyu utazi kufite impano ndabonye atari kubikora neza kandi nkumva namukosora nkumva nge nabikora nkamubwira kora gutya n'ase ibi bintu bya sinema ni ibintu umuntu ashobora kwigana ntakabimenya rero buriya kubyiga ushobora kubyiga ushobora kubyiga ariko nibura wiyumvamo iyo mpano kubera ko kwiga ibintu bya sinema biragoye udafite impano udafite nakantu nakamwe kubera iyo ufite impano bituma nyine ya character iza neza kubera ko nkanje uburyo nakinaga mbere n'uburyo nari meze mu buzima busanzwe nibyo nsigaye nkina mu mpango ubu ngubu norese ko wisanze ugaragaza impano yawe no muri filimi itarasohotse byagenze gute no kugira ngo wisange mu mpango series ari naho abantu bakuze cyane nka Noella urumva iyo filme ntago bari baranadusinyishije contract ahubwo byari by'abavandimwe babiri ubwumvikane burabura bituma tuyihagarika ntitwayishooting ahubwo iyindi niyo nakinnyemo bamaze kumbora nari nagiye inkumba inkumba mu itorero ry'abastar niki nisamo kandi ngiye mu byukuri nisanga nagiyeyo ariko mu byukuri ntari muri sinema niho rero bamaze bamboneye ko mfite impano wari umutoza w'intore umwe wari ufite filme yanditse ariko atarayikinisha ahita mbona muri character y'umumeni wayo niho filme rero natangiye kwikinira muri iyo ngiyo. Nari wisanze gutse mu mpanga suriye. Urumva bahavu twari tuziranye ari n'umushuti wanje atangira yandika impanga aza kubona ko nshobora gushobora character ya Noella. Nk'umukobwa. Ego arambira ati ugomba kuza muri casting. Tukagukastinga niyumvamo ko byanga bikundiye wayishobora bitewe nuko nkuzi nagiye muri casting nk'abandi casting bamitamo iyo urebye rero rukina nka Noella uri umukobwa mu mpanga series kandi mu buzima busanzwe uri umugore hanze babihoza gutekurikije nibyo yakubwira hanze rero no kuvuga ngo ntago babitandukanye cyane n'ubuzima busanzwe kubera ko nubundi no mu buzima busanzwe utazi uko ndi umugore ambara nk'umukobwa nubundi kubera yuko harabambira ndacyari mutoya niki muri make nkura nirondereza rero abenshi abo ntabibwiye cyangwa se ngo barebe ikiganiro nakoze nko kuri YouTube baba bazi ko ndi umukobwa nko mu mpanga series ari naho ubu ngubu nakaye gace wakinye kuva karakugoye nka Noella agace nakinye kakangora no mu mikinire bikangora na agace nakinye mperutse gukina nkubita ku gikuta kandi bimuviramo nyine kujya mu bitaro no kubura ubwenge ari mwashwanye se twapfuye umusore nakunze twapfuye umusore witwa Rwema nkunda ariko utankunda ariko nyine kwa kwihambira kw'abakobwa kirahama se ngo twumve ubwo burakari bwasaba ko mpaguruka nkikonsantra cyane oh my god nyine urumva kami ansangana n'um boyfriend we mu rugo nkambira ese ubundi urambaza iki umva ndabizi neza yuko na James utamukunda ahubwo umukurikiyeho imitungo yabo ntiwanandukanyije na Rwema si we wambwiye yuko James yaguteye inda warangiza ukayikuramo ka urumugome ku buryo n'Imana idashobora kuzakubabarira ariko no ushaka kubugira n'amahane no we ubundi uretse gukina ibya sinema ubundi mu buzima busanzwe ukora iki mu buzima busanzwe ndi umucuruzi curuza amarido uretse ko natangiye na business yo kuri YouTube de Noella TV niyo nasohoye ejo bundi nanjye nyine ubu ngiye kuba umunyamakuru ukabihuza n'ibindi bikorwa bya impanga series ego bihuza n'impanga series kubera yuko n'ubundi ntago dushutinga buri munsi tuba dufite nyine shooting plan tukamenya ngo tuza shootinga muri iki cyumweru uyu munsi uyu noyu bigatuma ni programa nyine nkakora n'ibindi bikorwa
Yego. Nko mu bikorwa bya impanga series ndabona ugaragaza ko byagiye binaguka nabyo ugira mu ruhare. Ego. Twamaze kwagura ibikorwa byayo mu rwego rero rwo kugira ngo rw'abakunzi b'impanga series n'izindi filme nyarwanda abakunzi bacu nyine twabashyiriyeho website yitwa www.aba.lawa. No kubera iki? Impamvu ubundi zinyura kuri YouTube kubera iki? Urumva ni uburyo bwiza bwo kugira ngo ibikorwa byacu tubyegeranye ahantu hamwe, kuko hari abakunda impanga series, hari abakunda My Ex n'ibindi byinshi, kubera ko uhasangaho filme dukora zose na ndetse n'indirimbo zose dukora. Nk'umu mama uri muri filme, niki bimaze kukungura? Bimaze kunyunguraho ibintu byinshi, kubera yuko nibyo by'amarido ntago nigeze mbikora mbere yuko njya mu mpanga series. Nabikoze nibikorwa natangiye nyuma, ndetse niyo YouTube channel nafunguye urumva byanyaguriye amarembo. Bereho nk'ibyo wenda waruvuze website y'impanga series, ni uburyo umuntu wese ashobora kujya akabibona? Ego, n'uburyo umuntu wese ashobora kujya akabibona, pfa kuba umuntu wese akoresha Gmail. Ajyaho iyo yinjiye muri kuri iyi website ahita abona ibikorwa byacu. Homepage ihita imwereka ibikorwa byacu, filme zose dukora hamwe n'indirimbo, akinjiramo bakamusaba nyine agakora ibisabwa byose ku buryo yinjiramo. Urateye kuzava muri sinema? Ntabwo bishoboka. Yamaze kuba ubuzima bwanjye. Noella, urakoze cyane. Murakoze nawe.